Yes, nagiye kwifuriza ibihe byiza cyane. Reka turebe kuri iyi nkuru y'umusore Iraguha Haji ushobora kwerekeza ku mugabane w'i Burayi. Ngira ngo ni inkuru ngiye kuba nababwira kuri uyu musore Iraguha Haji nyuma yo kwitwara neza mu mikino itandukanye hano muri shampiyona y'u Rwanda, ndetse akaba agize ibitego 6 muri rusange mu marushanwa yose, toutes compétitions confondues. Uwo ni Iraguha Haji. Ngiye kubwira détails uyu musore Iraguha Haji ushobora kwerekeza ku mugabane w'i Burayi cyangwa se akaba yakwerekeza muri ekipe ya Polisi, ariko na Rayon Sport nayo irahari neza cyane. Nyuma ya derby hari ibyo. So ngira ngo muri iyi minsi ubuyobozi bwa siporo burahuze, ariko nyuma ya derby hari ibyo rwose bagiye gukora. Bagiye kureba abakinnyi bafite amasezerano azarangira mu kwezi kwa gatandatu, bagire abo baganira nabo, niba byakunda hagire abongera amasezerano muri rusange. Iyi nkuru ya Iraguha Haji rero uko iteye ni gutya. Iraguha Haji ku munsi w'ejo ngira ngo habaye umukino ukomeye cyane Rayon Sport yakinagamo na ekipe ya Gorilla. Uyu musore ngira ngo Rayon Sport yari yakinye n'undi mukino ukomeye cyane na Gasogi United muri weekend yari yabanje. Uti bite gute? Uyu mutoza Adel Amrouche, uyu mutoza yararebye imikino yose Rayon Sport yakinye, ariko uyu mutoza Adel Amrouche ngo umwe mu bakinnyi yakunze ni Iraguha Haji. Ku munsi w'ejo yaramwemeje cyane uyu mukinnyi Iraguha Haji, birayikiri ko azabanzamo muri ekipe y'igihugu ku mukino bazakina na Nigeria. Uyu mutoza Adel Amrouche ku munsi w'ejo yari ari kureba match yakinaga na Rayon Sport yakinaga na Gorilla, aho yabwiye umwungiriza we rwose, aramubwira ngo uyu mukinnyi ni mumunyandikiye ku gapapuro, mumushire ahantu ha wenyine, ndamukeneye cyane. Uyu mukinnyi rwose Adel Amrouche yavuze ngo nta bindi bisobanuro nyine cyangwa se nta bindi bintu byinshi nkeneye, uyu mukinnyi namubonye, ndamukeneye cyane, ndamukeneye. Ikindi wamenya ni uko rwose kuri Iraguha Haji ni uko igihe Adel Amrouche ikintu yahise aganiriza bagenzi be, nuko yababwiye ko uyu mukinnyi nakomeza kwitwara neza, Iraguha Haji, mu kwezi kwa gatandatu rwose uyu mukinnyi rwose ngazamushakira amakipe akomeye cyane, haba ku mugabane wa Afurika, mu makipe yo mu Barabu ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Iraguha Haji rero ni inkuru nziza cyane, ni inkuru nziza kuba umukinnyi w'umunyarwanda yasohoka. Iraguha Haji ubona ko urimo uritwara neza muri rusange mu marushanwa yose, agize ibitego 6, igitego kimwe muri Coupe de la Paix cyangwa se mu gikombe cy'amahoro, n'ibitego bigera kuri 5 muri shampiyona y'u Rwanda. Ni ibintu byiza cyane. Ubwo Adel Amrouche ejo rwose yarayamanitse, aravuga ati mbonye umukinnyi mwiza cyane, mbonye umuwinga umeze neza cyane. Ndetse undi mukinnyi yashimye ni umusore Muhire Kevin, rwose nawe yarishimye cyane by'urwego. Abakinnyi babiri yanzuye ku munsi w'ejo bagomba gukoreshwa kuri match u Rwanda rufitanye na Nigeria ni umusore Iraguha Haji ndetse na Muhire Kevin. Aba bakinnyi rwose arabwiye ngo nta bindi, ntago nkeneye kumbwira ngo ngagiye ngo bagira amakosa, ngo bagire iki, ngewe nababonye, icyo nkeneye ni umukinnyi uzi umupira. Timu banyandikira ahantu, abangaba n'abanjye, nzabagira gute, abangaba rwose bo nabiboneye n'amaso yanjye. Ikintu kiza aza yenda gukonfirmaho ni match ya derby iri ku munsi wo ku cyumweru. Uyu mutoza rero Amrouche yavuze ko match ya derby ariyo do or die, cyangwa se niyo match azareberaho aba bakinnyi bwa nyuma, ariko yavuze ko uko byagenda kose umukinnyi mwiza aba agaragara. Iraguha Haji rero afite amahirwe menshi cyane yuko azasimbura Mugisha Gilbert ku ruhande rw'ibumoso kuri match u Rwanda rufitanye na Nigeria. So ngira ngo kuri Iraguha Haji ni uko ekipe ya Polisi nayo rwose nyuma yo gutsindwa na APR yose ibitego 3, hari abakinnyi rwose bagera muri 7 bazasohoka muri Police Football Club mu kwezi kwa gatandatu. Polisi nayo rwose hari bamwe mu bagabo rwose bagenda banyura inyuma mu gikari baganiza Iraguha Haji gake gake ngo abashe kuba yakwinjira muri Polisi, ariko ubwo uyu musore uyu mutoza w'igihugu yamubonye rwose, ashobora kujya ku mugabane wa Afurika ku makipe akomeye cyangwa se ku mugabane w'i Burayi. Ngira ngo byari ibyo ngibyo muri rusange kuri uyu musore Iraguha Haji. Ni inkuru nziza cyane ku bakunzi, ariko Rayon Sport nayo mu cyumweru gikurikira muri uku kwezi kwa gatatu bafite gahunda yo kureba amasezerano abakinnyi bafite bazarangiza mu kwezi kwa gatandatu, barimo ba Bugingo Hakim, abarimo abo bose ba Iraguha Haji. Ni uko rwose Rayon Sport nabo rwose izaganiza abakinnyi abashobora kongera amasezerano bakayongera hakiri kare batari bagera mu kwezi kwa gatandatu ibintu bikomeye cyane. Ubwo tuzagenda kugenda tureba uko byifashe muri rusange. Ngira ngo nibyo ngibyo, reka mbabwire ngo mugire ibihe byiza cyane. Uwo yari Iraguha Haji ushobora kwerekeza ku mugabane w'i Burayi mu kwezi kwa gatandatu.